muraho neza mwongeye kwirirwa. Uyu munsi ndagira ngo baganirize ku mateka y'urutare rwa Ndaba. Urutare rwa Ndaba ruherereye mu mudugudu wa Rusebeya, akagari ka Gitwa, mu murenge wa Rubengera, mu karere ka Karongi, mu ntara y'Uburengerazuba. Ni urutare rurerure cyane, rumanukaho umugezi nawo witwa Ndaba, ufite isumo. Ndi mugiye kubana muri kino kiganiro ni ku bw'Imana Jean Claude. Kora subscribe, like na share, dukomeze amateka y'urutare rwa Ndaba. Mu Rwanda rwa hambere hahoze ari mu Bwishaza. Uru rutare n'uwo mugezi byombi byitiriwe Ndaba, wari utuye muri Ntobo mu gahinga kari ruguru y'urwo rutare. Ndaba yari umutwa, akaba yari aturanye n'abavandimwe be gusa. Muri urwo rutare hakundaga kubamo amarumbo y'inzuki ndetse rukeramo ubuki bwiza cyane. Umunsi umwe Ndaba ararikira bagenzi be ngo bajye guhakura ubuki mu rutare. Banoza umugambi, bashaka ibikoresho by'ibanze bifashisha birimo igitebo kinini umwe muri bo azamanukamo, ndetse n'umugozi ukomeye kandi muremure. Umunsi ugeze baramanuka bajya guhakura. Bageze ku rutare baruhagarara hejuru, Ndaba yicara mu gitebo, bamumanura mu mugozi basigara bayifashe. Ageze ku buki asanga ni bwinshi, ariko kuko yabukundaga hakura yirira. Kera kabaye bagenzi be baramubaza bati, ariko Ndaba ko utatubwiye icyo wabonye, aho ni ubuhoro? Arabasubiza ati, nanjye nendaga kubabwira ko nahebye, ahubwo ni munzamure. Baramukurura bamugejeje aho bamureba neza, basanga koko nta buki afite, ahubwo yaburiye. Niko kugira umujinya, barekura wa murunga rimwe. Ndaba uko yicaye mu gitebo agenda cyo afa azize inda nini. Dukora ino nkuru twifashishije imbuga ebyiri, twifashishije Kigali Today, twifashisha na Wikipedia. Izi nkuru ebyiri ziratandukanye, niyo mpamvu tutahamya ngo inkuru nyakuri ni iyihe, ariko inkuru bo zose zihurizaho ni kuri Ndaba, uyu mugabo witwa Ndaba. Wikipedia yo igira iti, hari umugabo witwa Ndaba uzwi cyane, yabaga mu ishyamba rikikije urutare agahiga igihe kinini. Mu gihe yari hanze yagiye guhiga mu ishyamba, hamwe ajya guhiga ubuki, agenda n'amaguru ye, yahuye n'igitare gifite umwobo munini w'inzuki. Yagiye umwobo kubera ko yari afite amatsiko kandi ararikira ubuki, abona ubuki bwinshi butemba mu biti. Yahamagaye abandi bahigi ababwira ibyo yabonye, maze basaba kujya hasi bagakusanya bimwe mu byo bakwifashisha kugira ngo bahakure buriya bwuki. Yibira mu mwobo kugira ngo abone ubuki mbere yuko bagenzi be baza, maze amaze kugera hepfo yaho atangira kwirira ubwo buki. Ubuki bwari bwinshi kubu yarariye yewe n'inzuki ziramurya, birangira atakaje imbaraga nyinshi bitewe n'inzara ye. Izuba rimaze kurenga, abasangira ngendo bamenya ko bwije, bahamagara izina rye bamusaba kubyuka kugira ngo basubire mu rugo. Kubw'amahirwe yarabumvise, ariko ananirwa kuvamo kubera ko yari yahaze kandi n'inzuki zari zamwuzuyeho zamuriye, birangira bimunaniye kwikuramo. Bahisemo kumutererana, agerageza kuzamuka avamo mu mwobo, aranyerera maze yikubita hasi ahitana ubuzima bwe. Uyu munsi urutare ruzwi ku izina rya Ndaba. Byaturutse kuri uwo mugabo w'igisambo wanze guha bagenzi be agashaka kwirira wenyine. Ngayo nguko ay'urutare rwa Ndaba, atavugwaho rumwe n'abantu benshi. Amateka y'urutare rwa Ndaba twabakusanyirije yarayo, twagiye twifashisha zino mbuga ebyiri kugira ngo tudahengekera mu ruhande rumwe. Njyewe nari ku bw'Imana Jean Claude, stay on touch, ndabakunda. Kora subscribe, like na share. Niba uri umucuruzi, restaurant, bar, coffee shop, hotel, ndabizi yuko ibi bintu bikureba, muzani inkuru idasanzwe y'ubwoko bw'inkoko za boilo zikungahaye cyane ku ntungamubiri dusanga mu nyama z'inkoko, kandi izi nkoko zigaburirwa ibyatsi.
Ese waruzi ko inyama zirisha ibyatsi ari byiza cyane ku buzima bwawe, kandi byo bigatuma zigira icyanga kandi ntizigire ikindi kibazo zaguteza mu mubiri wawe mu gihe waziriye. Zujuje ibisabwa n'abazishaka muri Kigali cyangwa mu nkengero zaho, kuko zorererwa ahantu hafite isuku kandi hameze neza cyane. Biroroshye mu buryo bwo kuzibona, kuko guhera ku mafaranga 3,500 kugeza ku 4,500, ibi nabyo bigahinduka bitewe n'ingano y'ibiro utwara. Tuzikugezaho byihuse kandi byizewe aho waba uherereye hose muri Kigali cyangwa mu nkengero zaho. Nyaboneka kora ubusabe uhamagara cyangwa utwandikira kuri nimero 0780929545. Duherereye Kigali Kicukiro Niboyi, waduhamagara kuri iyo nimero mvuze haruguru. Murakoze ku bufatanye mugiranye na Songa Farm Chicken Kigali.